uraho neza mfura zimazinikana ngizirwa ndahageze wa muhimzi w'igikundira impara yatsinze impaka yemera kubimpara mu biri yigirira impagarike n'ubugire muri wa mwanya wamenya amateka n'umuco kuri cano y'umuhimzi w'igikundiro aho nanone twabagendeye ikiganiro c'ubwenge kuba imana nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka aya namwe mu magambo y'ubwenge yavuzwe n'umugabo w'umuhanga William William n'umwanditsi kabuhariwe w'umwongereza wavutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana atanu mirongo itandatu na kane agapfa mu mwaka w'igihumbi kimwe magana atandatu na cumi na gatandatu niwe musizi wamenyekanye kurusha abandi bose babayeho bakoreshaga ururimi rw'icyongereza amagambo yuzuye ubwenge buhanitse yatumye amenyekana mu gihe cye na n'ubu akaba gifatwa nk'igihangange mu busizi nta gucika intege k'uyu mugabo William yaravuze ngo ijambo rya mbere mu magambo y'ubwenge yaravuze ngo ukunde bose wizere bake ntukosereze n'umwe kunda bose wizere bake ariko ntiyagire n'umwe ukosereze William ruto arongera aravuga ngo irindi zina ryo gucika intege irindi zina ryo gucika intege n'umugore wese witwa indaya amagambo ya William kugira ngo uzapafominga ugere ku bintu bikomeye uzirinde umugore wirinde n'izina ryo gucika intege mugabo w'umunyabwenge w'umusizi wavuze amagambo ahanitse cyane aravuga ngo inzira y'urukundo ngo ntijigende igororotse ye cyose inzira y'urukundo ngo ntabwo izigende igororotse arongera aravuga ngo umuswa yibwira kuko ari umunyabwenge ariko umuhanga ahora azi ko ari umuswa arongera aravuga ngo menya ikuzimu hariyo ubusa kuko amadayimoni yose nabona hano ku isi abagabo babibi bigoryi bose mbabona hano ku isi ati kuzimu habe na shitani ntabayo yibera hano ku isi magambo y'umusizi w'umuhanga William yongeye kuvuga ijambo ry'ubwenge aravuga ngo ingungura iri mu busa ngo niyo buri gihe isakuza cyane gusumza izindi ziri mu kintu amagambo y'ubwenge ingungura iri mu busa ngo burya ni isakuza cyane kurusha izindi aravuga ngo igisambo giseka nico ciba umujura burya ngo ibisambo nabyo byiba umujura iyo yavuze kuko ari itandukano ry'umujura n'igisambo aravuga ngo igisambo giseka nico ciba umujura arongera aravuga ngo benshi uvugisha umva benshi ari kuvugisha bakeye abantu benshi bakunda kuvuga ariko yaravuze ngo wumve benshi ariko uvugisha bakeya amagambo y'ubwenge arongera avuga ngo gushidikanya kwacu kuratugambanira kugatuma duhomba ibyiza yewe twagatsindiye iyo tutaza kwanga iyo tuza kwanga kugerageza gushidikanya ni imwe mu ntwaro ituma dutsindwa tutaragerageza ibyo twakagombye gukora kandi ahari twari kugira amahirwe yo kubitsindira aravuga ngo mbega ukuntu bisogota kurusha iryinyo ry'inzoka kugira umwana ukorera ibintu ariko ntagushima arongera aravuga ngo bamwe bavukana ubuhangange abandi bakagera ku by'ubuhangange arongera aravuga ngo ibishashagirana byose burya ngo si zahabu magambo y'umusizi William Ruto aravuga ngo bibaho igihe cyose ibintu byose bibaho biranapfa nta kintu kizabaho ubuzima bwose ikintu cyabayeho n'ubundi ngo kizongera kinapfe aravuga ngo ibigwari bipfa kenshi mbere y'impfu zabyo ariko umunyamurava ntaja asagongera urupfu nkeretse rimwe ryonyine arongera aravuga ngo gira byinshi birenze ibyo werekana kandi uvuge bike kurusha ibyuzi ibibi abantu bakora bikomeza kubaho nyuma yabo ariko ibyiza kenshi bihambanwa n'amagufwa yabo tuzi ibyo turi byo ariko ntituzi ibyo dushobora kuba byo kubw'imiti ubuzima bwakabaye burebure ariko urupfu rwajanye na muganga amagambo y'umuhanga w'umusizi William aravuga ngo aho ubutunzi bwanga buri niho ubuzima bwanje bushinguye aho ubutunzi bw'umuntu ngo buri burya ngo niho ubuzima bwe buba bushinguye
arongera aravuga ngo reka ubuzima bube bugufi bitabaye ibyo gukorwa n'isoni bizamara igihe kirekire urukundo ntabwo rurebesha amaso ahubwo urukundo burya ngo rurebesha ibitekerezo nta kintu giturika mu busa nta kintu giturika nk'ubusa aravuga ngo ibibi abantu bakora bikomeza kubaho nyuma yabo ariko ibyiza kenshi bihambanwa n'amagufwa yabo yaba ubwenge yabo buto ngo ntibijya biramba niko yavuze uyu musizi vuga buhoro niba uvuga iby'urukundo aravuga ngo guceceka n'inshuti nziza itakugambanira cyane aho waje hose joie ujanayo n'umutima wawe wose ntaco bitwaye kugenda gahoro mu gihe udahagarara mugabo w'umuhanga wavuze amagambo y'ubwenge cyane aho waje hose zujanayo n'umutima wawe wose arongera avuga ngo ntaco bitwaye kugenda gahoro mu gihe udahagarara uzagera iyushe arongera aravuga uyu munyabwenge amagambo akomeye cyane nugira umujinya jubaza utekereze ingaruka zawo arongera aravuga ngo mbere yo gutangira inzira yo kwihorera jubanza ucukure imva zibiri ahari nawe wazakurikira uwo nguwo uteganya kugirira nabi iyubahe n'abandi bazabona uko ubakubaha icubahiro cacu si ugutsindwa ahubwo ni ukuzuka igihe cyose tuguye arongera aravuga ngo umuhate wo gutsindwa kwifuza gutsinda cyane no gukenera kugera ku ntego zawe cyane nibyo bifungira inzira igera umuntu ku ntsinzi ndasubiramo umuhate wo gutsinda kwifuza gutsinda cyane no gukenera kugera ku ntego zawe cyane nibyo bifungura inzira igeza umuntu ku ntsinzi ibagirwe ibikomere ariko ntuzigera wibagirwa ubugwaneza uwo wiga ariko ntatekereza abayayuzi ariko utekereza atiga we abari mu kaga gakomeye uhanga cyane umunyabwenge ubuzima yaravuze ngo mu busanzwe buroroshe ariko nitwe turengaho tukabukomeza kutagira isoni amakosa nibyo bivamo gukora ibyaha umugabo w'agatangaza yumva iby'ukuri ariko umugabo w'amafuti yumva ibigurisha nitubona umugabo ufite imyitwarire itameze nk'iyacu tuja twicara natwe tubanze twisuzume hitamo akazi ukunda ubundi tuzigera witwa ko wakoze n'umunsi n'umwe mu buzima bwawe biroroha kwanga naho gukunda bikagora niko byose bimera ibintu byiza byose kubigeraho biragora mu gihe ibibi kubigeraho byoroha ntukwiyumvemo icubahiro ubuse niko kandi cyatandukanya abantu n'inyama niki cyatandukanya abantu n'inyamaswa umuntu bajije ikibazo ni ikigoryi umunota umwe gusa naho umuntu utigeze abaza ikibazo ni ikigoryi ubuzima bwe bwose umugabo uvuga ko yabibasha n'uvuga ko atabibasha bose baba bari mu kuri urugendo rw'ibirometero 1000 rutangizwa n'intambwe imwe gusa urica utekereza kuko uzabaco abantu bose ni bamwe imico yabo niyo gusa itandukanye tugira ubuzima bubiri kandi ubwa kabiri butangira iyo tumenye ko dufite bumwe ntugakorera abandi ibyo utifuza gukorerwa nukora ikosa maze turikosore nibwo rizitwa ikosa jukorana ubugwaneza ariko ntuziringire kubugirirwa umugabo wimura umusozi atangira akuraho utubuye dutoya cyane buri muntu yabonaho kuzimiriza nyuma yuko hamaze kwaka umuntu abonaho kuzimiriza nyuma yuko hamaze kwaka nararyamye ndota ubuzima ari bwiza
kangutse nsanga ubuzima ari inshingano cyangwa se responsable responsibility. Niba tutazi ubuzima ni gute twamenya urupfu? Niba ari wowe muhanga wa mbere mu cumba bivuze ko ari umuntu cumba kitari cyo, uri mu cumba kitari cyo. Niba ari wowe muhanga wa mbere mu cumba bivuze kuko uri mu cumba kitari cyo. Umugabo wanyawe arikomerera naho umugabo w'amafuti akomerera abandi. Hari ibintu bitatu bitahishwa igihe kirekire: izuba, ukwezi n'ukuri. Ibintu bitatu bitahishwa igihe kirekire harimo izuba n'ukwezi n'ukuri. Abakuru bo bakavuga ngo ukuri guca muziko ariko ntigufi. Umugabo urenze n'usanzwe mu mvugo ye ariko ibikorwa bye ari akataraboneka. Niba ibikorwa byawe bitera abandi umurava wo kurota byinshi, kwiga byinshi, gukora byinshi no kuba agatangaza urumuyobozi, ayo namwe mu magambo y'ubwenge tuba twabahitiyemo. Nanone ni muri wa mwanya wamenya amateka n'umuco aha ni muri cya kiganiro cacu c'ubwenge, aho tubabwira kuko kubaha Imana ari bwo bwenge kuva mu byaha akaba ariko kujijukwa. Nanone mwari kumwe n'umuhimbyi w'igikundira impara yatsinze impaka yemera kuba impara mu biri ariko yigirira impaka rike n'ubugingo. Ibiganiro byacu nakagaruka. Mwari kumwe n'umuhimbyi w'igikundira impara yatsinze impaka yemera kuba impara mu biri yemera